None se uratanga amafaranga angahe ubundi kuri kuvuga udufaranga twanikiza dukeya turi aho ngaho? Ese kujugunya umuntu wazanye nawe no kumujugunya nkaho ujugunya umupira. None se gutanga angahe? Ariko mbaye miliyoni mu Rwanda nta narenze ari mushaka umwe wa filime iriya rwose. Namufashe ubuse, ntabwo twafatanyije deal. Namara gupfira amara yamaze kunuka nibwo uzabyumva. Ariko man, uzi ko nanjye buriya bingomera nyina nagutanga, bro. Ugendeye kuki? Ugendeye ku gisi tuba tuvugana byonyine, kuwukora kurya byonyine basigara pima. Ndarana nkarabye, man. Urarukarabye n'isura no muri jisho barakaraba. Uzi ko n'imbona ibyo turi kubana birimo birikodera. Reka ibintu by'ubwana, umva nkubwire. We mfasha nk'umucama wanjye, sibyo? Ubwo amafaranga umaze miliyoni 1 700 umaze kuguha, nimba kubita indi miliyoni mukamujyanira n'ibintu birenze kwe, bashaka kumara amafaranga azasigare rero. Reka tubyoroshye ariko nawe ujye utanga akazi kazima, utange n'amafaranga meza. Nyine murya ku kamiliyoni, mushaka imodoka mwishyura nka magana. Nimugoroba ndaza kumutwara, uri kumva? Nta kibazo. Nibimara kugera nko mu masaa 5 gutyo ndaza kumutwara, kugenda njya kumujugunya kuri Nyabarongo ngo namuze mu muryango. Ikindi kintu musabye, uzambone nubona umuntu utagiki urumva, uzamunekera umve gahunda ziwe, sibyo? Ubu nta mugore nshaka iwanjye, nta ubu ibintu byanjye ngiye kujya mbyimenyera ko naje kubona abagore banaharamu. Uzi ko umugore mupanga deal rero akakwivuyemo arakwindutse. Ibintu byose navuga nyina agiye byose yarabizi, ariko araje namwe kuwabonye twashimuse umuntu ngo agiye kwigendera ngo biribu nizaza ngo izantware njyenyine, arantererana. Iki kibi cy'abagore nicyo ngicyo. Ubu rero nanjye nafashe icyemezo cy'uko iki simushaka iwanjye, urumva? Nashaka azaye kubibona uriya mugore namufungura arajya kunanga ikirego, nanjye nzakiza imangatanya kandi na ruswa nzayitanga muri polisi. Ntabwo barya ruswa, sinayitanga bakandekura. Igikuru uko naba namwishe. Wowe se ko ufite amafaranga? Kandi amaporo arazisinye, urumva byararangiye. Utareka tubigenze gutyo, ndaza kumutwara, uri kumva? Ndakumva. Ubundi amafaranga yanjye tuyampa. Ase ubona ku mafaranga hari ikibazo nyongera kwishyura nanjye, hari ikibazo cyo kwishyura nyangira kweli? Wowe binkorera gutyo ngo numara kumushyira ahantu umubwira uti namutsinye muri ishyamba, ibindi byorore ku buryo nanjye menyera hafi ngo yagiye, cyangwa se mucungire n'umutekano, ku buryo niba wamutahana mu ishyamba, urumva iyi foke nanjye menye ngo making sure ko nta kintu kindi cyamuhohoteye. Genda kubwira uko biza kugenda zose, niba turi bubute mu Nyabarongo, niba turi bumute. Yawa, ni ukumuca mu ahantu nko mu gihuru cyangwa mu rutoki gutya, ahantu hari camouflage, nagira Imana akabasha kwihambura aragenda, cyangwa se ahaguruka agende, abantu barahura nawe bamuhambura. Okay, ufite ububuryo uzabyitwaramo, ntajya gutanga iki. Ngewe nzabyisimamiye kuvuga ngo rutambe se, ngewe byanditse ko zaba ndi rutambe. Sawa rero. Sawa. Ubwo nta kazi, ni gutyo kameze. Sawa, ngaho ncomoka, sibyo? Nimugoroba mwakora akazi, sawa? Okay. Shu. Mbezi ibintu by'ibirabyo by'ibihuru uri kwahira byona n'urukwavu. Shakira. Ah, ibyo narabirambiwe ngewe, ibyo narabirambiwe, amayira yanyu ndayazi. Baseneri ivi. Ivi se ry'iki? Mba nkubwira wa mugore we, nta mugore nshaka kubana nawe, urukumva? Subira iwanyu iyo uvuye, njye nahisemo kuba njyenyine nk'isi. Babaye igishuko. Nkuriho ku bandi, sibyo? Ubundi igihe naguye cyo kumara iwanyu washize igihe kingana iki? Se bitunguranye ko habaye ntawe habaye. Ndakubaza ko wagiye iwanyu umbwira ko uramara icyumweru kimwe, washize amezi angahe? Ese ko nagiye ngasanga nibwo kurara arwaye cyane. Ukarara kwa araremba. Aha ngaha se ni mu isoko umuntu aza apfa kuza yinjira, cyangwa ni ni mu rusengero, ni mu kiliziya ra? Se mukunzi ko waraka. Nta by'ubukunzi, ubu byararangiye. Nta mugore nyishaka kubana nawe, nta rukundo ngiye nyirimo, urukundo ubu ngiye rutambi ibyanjye ngomba kubyimenyera, nkamenya ubuzima bwanjye, nkamenya n'uburyo ngomba gukontorora ubuzima bwanjye. Nyine basi narakosheje. Wa ntabyo gusa ngo tungire wa mugore. Subira iyo uvuye, sishaka igipindi cyawe, sishaka igipindi cyawe, dore ko mufite ubugamba mwibwisha abantu ko kubongoza mwigira intozi, mwigira nyoni nyinshi. Naratinze ariko mbabarira. Waratinze ukora iki? Ubutaha nyine se Hariya we. ikibazo nahuye. Ubu uragiye bakubwekesheje inda, none uje kuyinturaho. Indiriye se. Ayiwa, ukwezi kose umaze nari nzi uri gukora ibiki, nari nzi uri gukora ibiki? Umva, narabamenye abagore mwese muri abesikoro, ni ukubona umuntu ameze neza, mwabona amaje kuba nawe mugahita mumuta. Ntabwo nabikora ariko. Uvuye hano ugiye kumara icyumweru kimwe iwanyu ngo ugiye kubasora, none umaze ukwezi. Umva nkubwire rero, njyewe usanze narafashe icyemezo. Icyo wambabarira. Nta byo gukobera rwose, usibye no kuba uhagaze aha ngaha nawe nta n'urwemerewe ko uhahagarara. Subira iyo uvuye rero, subirayo. Sha bari ukanyumva sha. Oh ya, genda, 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 genda. Nahisemo ko wanjye nyibyara 5. Se nimba nakosheje, nta nubwo wambabarira? Wambwira ko umaze icyumweru adakomeza ko nawe yambitse. Wajya mu mwambare gute? Ubu se waraye inzu, wararanye nande? Ni kwa nyogokuru narindi. Ubu ni uvuye kwa nyogokuru bambaye gutya? Iyi ni imyambaro yo kwa nyogokuru. Ararara, ese waba mayarajya baragusuka ikigudi si ikigudi, wavuye hano umusatsi washe. None nyogokuru se ufite amafaranga yo guhindura modeli z'imisatsi no kwambika za mini? Ako se kwa nyogokuru. Ubwo waragiye urarongorwa, none utaye urundi ruguje ku ngwaho ngera 5. Siko wagira uri kumfata ni nko gufata urushishi ukarwicisha inyuma. Agakoze nakoze n'ikintu uri kumanisha Umva biranga. rero nkubwire, ngewe Rutambi nafashe icyemezo, ngiye kumubona urugo njyenyine, ibyo nzabyimenyera. Nawe subira ukomeze ubuzima bwawe. Hari amasezerano ufitanye nawe? Hari ikindi kibazo? Ikibazo turagifitanye, bimenye ko njye niyo cyemezo nafashe kandi ntabwo nyamuguruzwa. Uranzi neza njye Rutambi, subiraho, ugenda rwose. Wambabarira. Ntabyo kubara rwose namwe. Shumbazi. Usibye nawe n'abandi bose, bagenzi bose muza mwikura ku bagabo, ngewe reka reka, ngewe naramaze gufata, namenye ubugome bwanyu sha. Nese ubu ngubu ndavangiye, ngiye gusubira ku muhanda njye Wagenda wawe wavuye se, umeze nk'umuntu uvuye ku muhanda wowe. Nyine nese ntabwo wankuye Reba ku fraîcheur muhanda. Ujuzanye. Ntabwo wankuye ku muhanda, usi ndasubirayo. Ubu ukwezi kumaze iwanyu usaba gitonore, usa na Bikira Mariya, uriya muntu wakwitagaho. Wapi, nuko Umva rero mubwira niyitayeho mugore nza neza. Oya mbabara, uretse ubu nta sentiment nyigira, nabaye nk'igiti rwose ngiye Rutambi. Ubu ndi kubona umugore nkabona ni nk'ingwe rwose. Do inzira yakoze. Kanya umpinduye ingwe? Genda, nta uri ingwe rwose, uri ingwe y'ingore, urumva? Genda rwose, genda, genda, mbabara, genda, genda. Ese wowe ko wabaye intare? Njye mbwira mu do do muteze imbwa nizo ushaka. Oya. Genda rero, genda, genda, cyangwa ngihamagare. Oya. Genda se, mvira mu rugo, genda. Basi reka mbanze Simba! nihishe iriya Simba! mbunda. Wamama. Nta byo kukubabarira, nta byo kukubabarira. Mva nkubwire, utwenda twose ufite, buretse Simba, Simba nayihamagare. Basi nimara Kukurya. kugenda ndahita ngenda. Genda ufate icyitwa igikapu cyawe cyose kirimo hano, utwere twe twose udusohokane mu gikapu, tugenda. Kandi guhagarika, genda, genda, fata ibikapu yawe, fata imyenda yawe ugende. Nta bindi ngiye mvuga nawe, nta mana nihamagare Simba. Genda rero, genda, genda, fata imyenda yawe, fata imyenda usohoke. Simba! Basi reka. Ndavuze se, umva nkubwire wa mugore, ntabwo ndi gukina nawe. Wamubariye. Amahirwe nguhaye Ndakwinginze. nayo gufata utuntu twadusiga hano mu nzu ukaduzana. Mana yanjye. Dusohora, nta byamanaye. Urashaka iki? Reka nyizane na mwana kugira ngo ubone ko nta Oya, oya. Fata imyenda yawe, ifata imyenda yawe. Reka mbe nyambaga ibisanzwe, yifata imyenda yawe ariko. Rero ntukazajya untesha umutwe. Umwiryo usigaye ufite. Ese umwiryo ariko? Uwo mwana utwite byibuze azavamo perezida, kutangiye kunzanaho Umva. ibintu Umva. byinshi. Ubera umugabo wa fike, umunota umwe ngo ndi proud y'umwana wanjye, nzakora buri kimwe cyose, undi ukanyihinduka ngo umwana azaba perezida. Unese uzi icyo azaba? Ni ibizamini utangiye kunshyiraho none ahangaha. Nakubwiye ko ndashaka ino nzu tuyibamo turenze babiri, si ikinyarwanda se? Humura rero, nimba abana bakunukira muri None ino kuki minsi. wanze ko nizanira Ibyo ni- umukozi? Ntabwo uzajya ubyuka wicara abandi, reba nk'ibasi yose yuzuye amasahani. Ese ubundi reka nkubaze, hano mwaryaga mukadeka ko nasanze inzu yuzuye amasahani menshi yanduye? Ujye umenya ko hano twari turi abasore. Kagahungu muracyabana, kamwe karekare? Akayaga ngo uri kumbaza se? Kariya mwabanaga mbere muracyabana? Arisene, izina uri kumbaza? Sinibuka n'izina rye, ryo ni Arisene. Ni Arisene we twabana, uwo tubana nako. Muracyabana? Ntawe uhari. Raya, utaba ugiye kuntera ikirungurira. Arisene ashize amezi 2 tutabana. Njyewe nkimara gutwita nahuzwe ikintu cyo kuba mu bantu barenze umwe. Ntabwo rero naba mwino nzu tuyibyiganiramo turi abantu batatu. Mubwira ashaka iyo ajya kuryama, kuko njye ntabwo ninjiramo. Koza amasahani. Amabase yanyu yuzuye imbyiro, wagira ngo niyo mutekeramo. Reba nk'iyi base ukuntu yuzuye amakakama. Nyine nawe nk'umuntu w'umugore nyine uratangiye gukurikirana. None se unzanye hano kugira ngo nkubere umukozi? Ariko se mvuze ko uri umukozi, wagere ku mujusho. Reka nkubwire Raya, kandi nyamara mba ndi kubivuga ukagira ni burage, njye ndakomeje. Ntabwo buno uburetwa njye ntabwo nabushobora. Ariko wagira ko ugabanya umushinga. Reka n'umuteto nkubwire. ndetse nubwo ari n'umushinga. Utigira ngo ni uko mvuye kwa Nkusi, nkiba n'iwacu mu cyaro ntabwo ngiye imirimo najyaga nyikora. Era. Gusa urabona ino ntabwo ihindura, urabona itazavamo. Ubwo bari baraguteretse nk'ivaze aho ngaho. Bakureze bajeyi. Nkusi yarazi agaciro k'umugore, nuko nyine yasanze naramubeshye. Nese Nkusi akimara kumenya ko ntwite, namubwiye ko ntwite, ubwo yahise ambwira ngo ushaka umukozi. None wowe uraho uraseka, wareza ubutuza n'uburiteri wiri guterura. Iyo aza kumenya agaciro k'umugore, nawe yarakujugunye hanze kuriya. Byose se atari wowe? None se ko Byose ntabwo ari wowe? Icyangombwa ko wari umwana wari utwite ni umugore yari gusigarana umugore, umwana wenda akamujugunya hanze kubera atari uwe da. Ubu rero nawe usigaye wicara mu bagabo bakavuga, nararongoye, mfite umugore. Ntabwo Aho ngeze hose ndasengera, mfite umugore utwite. Njyewe Uri kumva abasore Cyakoze banjye bajya banjye bizaba bakamenya ku yuko izina. nyine Ku izina ho nzabaho, ariko mu bikorwa ntabwo nzakubera umugore, kuko ntabwo ndi umugore wawe. Ndagutwitiye, nje hano kubera ko mfite umwana wawe mu nda. Nanjye ndi kuvuga ati umubyare umume. Nta kindi kintu kimuza nawe. Ikindi kandi utaza kwibeshya ukanzana uburezi ngo ndararana nawe, ntabwo ndi burarane nawe. Ubyumva, ubyiteho. Ariko wowe wibonamo zahabu, wibonamo iki? Uko ndi kose ndikunda kandi ndiyubaha, ntabwo ndi burarane nawe. Uko wiyubaha nanjye niko niyubaha. Nakubwiye ko nguha icyumba cyawe, nanjye ngafata icyanjye. Ariko nawe ndi umuntu wa Arisene gatatu. sinyibana nawe. Aho Urukundo. ni amahoro, ariko Arisene sinyibana nawe. nta n'akavuyo k'abahungu baza kukureba hano nshaka, Aho ngaho. kuko ntabwo nje hano kwiyexpose. Reka umenye ko nari umugore, ndi mu rugo rwanjye rwiyubashye. Hano nje mu buzima buri privé, na umva ibintu ndashaka. Nta Nushaka ko undi muntu umenya Banza ngo untege yuko amatwi, banza untege amatwi wumve ibintu nshaka. Sinshaka umuntu wa gatatu mu iyi nzu. Sinshaka akavuyo k'abasore baza kukureba hano ngo musangire amayoga. Nuko ye. Sinshaka urusaku. Urabona ngo uzi ko witoraguriye. Ariko we, usibye ko wenda abagore mudatekereza, uri kumva ubu ngubu aho usigaje kuba umugore ni he? Igikorwa cy'abagabo n'abagore si cyabaye, ubu ntabwo twita umwana. Uri kumva ibindi abagore bakora mu ngo si ibyo uri Ninde gukora. se ko abantu bose batwite inda bashaka? Ubu se mbitwe ntabwo nwite? Ntabwo ngiye mbyishimiye kuba ntwite. Uyu mwana wanteje ibibazo, ambuza amahirwe, ntabwo mbyishimiye. Ariko ko muba mwashyize imbere ibintu da, ubona n'ubu agahinda ko kuba waravuye kwa Nkusi, ugasiga ibintu yari atunze, wumvaga ko isaha n'isaha bizaba ibyawe, wenda mu gihe byaba ngombwa ko mutandukanye mwarasezeranye, niko gahinda ufite. Raya, reka nkubwize Eh? ukuri, nanjye Ubu Nkusi uzi yarahereye kuki kugira ngo agere hariya? Mbere yuko umbwira, Eh? Uzi yarahereye kuki kugira ngo njyewe se ejo n'ejo bundi uzi nzaba iki? Umwesha umutwe, tuzaba cyo nyine. Tegaho ntibibase neza, dore kunjojereza amazi. Ni wowe se ubyikorera, nta maboko ufite. Kandi uhari. Njye se mpari ngende umukozi wawe? Nta kazi k'abagore kwita ku bagabo Njye babo. se ndi umugore wawe? Are utari we. Ndashaka umutuzo, nkagenda ndyama nkarya, kandi ugomba kumuhahira neza. Umugore utwite arya indyo yuzuye, anywa ibintu byongera amaraso bifite intungamubiri. Ibintu byawe byo kuzajya ubyuka umuhe amazi, ibyayi za mukaru, wapi. Ujya ugenda ungurira amata, ushyira aho ngaho imbuto zihagije, ibikoma. None se ntabwo ushaka ko nyine umwana wawe azavukana ubuzima bwiza? Wibagiyemo mayoneze, ngwino twinjire. Ntabwo nyikunda, sina nziza ku muntu utwite. Iyo uvuga gutyo Nutanyitaho nkaho igihe wigize ubere Umva, wanjye maze wigize uri nkubwire icurya. Mbanze nkubwire, nutanyitaho ngo uyu mwana umukorere, nimubyara nta burenganzira uzafite bwo kwandikaho kuri se. Utagira ngo ndi hano kuko ndi umugore wawe, ndi hano kuko ncumbitse. Ayo mezi 9 narangira ugende rwose. N'icyenda niyuzuye, ubu n'atanu asigaye angahe sani? Amezi 4 asigaye, nturangiza kumubyara wigendere. Fata amasahani nawe ujye kuyana. Maze nyuma kera tuzarebe. Hari igihe ushobora gufata icyemezo kikakubera cyiza cyangwa wagifata kikakubera kibi. Ibyo kujya guhanagura amasaha nibyo ndabikora, nta kibazo, kubera yuko n'ubundi ubu nanjye ni inshingano zanjye guha umufasha wanjye utwite keya. Ariko umufasha wawe ni nde? Nk'uwo umufasha wawe ni nde? Si wowe se? Hey! Cyakoze uwera narumiwe pe. Ubu nawe uricara ngo ufite umufasha. Ntacyo mu mutwe niba bitarisetingamo, ariko Wenda ibikorwa nzajya ngufasha kukuganiriza, ngufashe koza aya masahani, ariko sindi umufasha mu bindi bitekerezo n'iterambere ryawe. Ubundi umufasha w'umuntu ni umugore umufasha gutekereza, baganira iterambere ry'urugo. Njye nawe rero dupfana ko ncumbikiye, dupfana kuba mfite umwana wawe mu nda, ko ntabwo ndi umufasha wawe. Ariko we, ayo magambo uri kumbwira wazagera aho nyuma ukayicuza. Njyewe nicuza? Hari ubwo nigeze nsezerana nawe se? Ntacyo, iminsi izadusezeranya akanya k'ibiguhanagurira.